Utuze umutima, ndi umukene ariko nzakwitaho uko nshoboye, urumva? Yego, ndabyumva. Icyo tuzarya n'uyu mwana wanjye Kevin. Ariko reka nkubwire, ibaza umwana utinyuka kumbwira ngo sindi nyina. Ngomba barimbwire. Aho niho bigeze. Aho niho bigeze. None se kuki wahamagaye bwa mbere, kuki utongeye kumpamagara bwa Sha, reka nkubwire, noneho njye telefone yanjye nanjye yahise igwa mu mazi hahandi nabuze. Ubu ngubu ni ukuvuga ngo sindanayikoresha, mfite gatushe. Nabuze nuko mvugisha na se kubera ko twavuganaga video call, urumva? Ariko ndakubwiye ngo Neri yarananiye, yarananiye mu rwego rwo hejuru. Buriya se Oruga ntabwo babiganiriyeho? Oroga nawe ntabwo yapfa kukubwira ibya Neri. Ntuzi se abana b'abakobwa? Ese Kevin, warakoze kuntabara pe. Hari ahantu nari ndi sha, hari habi, siko Imana ibyari danger nako. Oya, ni inshingano zanjye, ariko tu buriya hari abantu Imana iba yaraduhaye impano zo gutabara abandi baba barenganye.